mu mupira abantu baravuga hari n'igihe havuga nta mibare afite hari n'igihe havuga ekipa atayizi ekipa irimo abakinnyi 29 akumva Haruna Niyonzima agahita aciteka kuba twarazanye Niyonzima ugura tubwira n'impamvu icyo gitekerezo ya n'umukinnyi ufite amateka mu mupira w'amaguru mu Rwanda ndetse no muri Afurika murazi ko yakinnye muri Azam na muri Yanga na Simba buri ya president yakinnye sezo 7 muri Tanzania yasize yakinnye sezo 10 muri Tanzania atwara champion 7 yego ni ikintu kidasanzwe ni nawe mukinnyi wakiniye Simba na Yanga kandi akabakundwa n'abafana bazo bombi ya no kuvuga ngo na ubwo yarababwiye ngo umupira ntukinirwa mu cyumba ukinirwa hari Ronaldo nakinaga ejo bundi ero afite imyaka 41 Ronaldo. So nundi rero kuba twamuzana yaza azakina yanakina ariko n'ikindi hari n'umukinnyi mukuru ushobora kuza akabafasha kujera abandi barumunabe akafasha ubuyobozi mukuyobora akaba umujyanama w'abatoza akaba umujyanama w'ubuyobozi akaba n'umujyanama wabo bakinana rero twebwe twizera ko akazi ke azagakora kandi akore nakandi kubujyanama n'ubuyobozi nk'umuntu uzi champion y'u Rwanda uzi umupira w'u Rwanda umaze igihe umupira w'u Rwanda niba mwarabiganiriye mu gihe mwakoraga contract negotiation bya bivuga ko azaba kapiteni wa ekipe ya ibyo muri kontra ntabwo twaganiriye yasinye kontra nk'umukinnyi ibindi kuba kapitaine ni appreciation y'ubuyobozi ndetse n'abatoza nitwe tuzahitamo dusanze twamuhitamo hagendeye ku bizaba tuzaba twashingiyeho okay habaye undi nta kibazo ariko nta kibazo byatera kuko yenda baruta ubukuru wa senior ibyo sicyo siyo nyota ye inyota ye no gukina